Hari umwana wigeze wumva bahamagara ngo nabyaye hanze se? Baze nawe nyine ntubyara, ubwo si igisubizo si ngicyo. Okay, aho ngaho niho ugeze. Niho ngeze. Njye nta kintu wandenganyaho umbwira ngo umwana sinamwonye, umwana sinamwonye. Urashaka ko ejo mu gitondo mbyara hanze se ubibone ko mbyara none? Ubwo se ushatse kuvuga ko ari amazi? Yani yarasaze. Ariko Kanseri. Yani wawe. Wafashe umwana w'abandi ukamusubiza. Ariko kubera iki twitana ba mwana ubundi? Ariko ni wowe ubizanye. Seri, kugira ngo rero uribuka muri ino minsi ko nari nakubwiye ko ushobora gusubiza umwana w'abandi ukamusubiza hariya ukabajyana wari waramukuye n'ubundi. Ariko Sheri, naje gusubiza ubwenge inyuma. Sheri, dukeneye umwana, icyo ni ikintu kimwe mbere ya byose, sibyo? So cyane ko nk'ubu ngubu noneho ku kazi banampamagaye, kuri ubu birashoboka ko nshobora kongera nkasubira iyo ngiyo n'ubundi aho nakoreraga, cyangwa n'ubundi nkaba nabona akazi hano n'ubundi nkakomeza nkakora hano mu Rwanda, nabyo birashoboka. Ariko noneho ikintu cyatumye ngarura ubwenge inyuma nkumva ko tutahita dutanga uriya mwana, ni ukuvuga ngo n'ubu ngubu Sheri urabizi ntabwo wigeze ugera mu rugo, ntabwo bakuzi, kandi buriya mu rugo ntabwo bigeze bamenya ibyanjye cyane, buriya twakubitwaga ntabwo mu rugo bigeze babimenya biriya byose. Erega buriya nanjye ngira ibanga, ntabwo nkunda, nubwo waba ari umuryango wanjye ntabwo ari ngombwa ngo buri muntu wese amenye ibyawe. Buriya murumuna wanjye rero ibintu tuziranyeho ni byinshi, sibyo? Kugira ngo twaraganire, nakubwiye uriya murumuna wanjye buriya ubuzima twabanyemo, aho bambonye ejo bundi, urumva? So ubwo ni ukuvuga ngo ndifuza ko uzajya ufata umwana ukagera mu rugo, bakakubona, bakabona ko dufite umudebe, sibyo? Noneho aho ikintu numva cyiza, inzira nziza byacamo, urabona ko nyine byose byandikishije kuri uwo mudebe. Yego, dushobora gushaka uburyo ki ujya mu buyobozi. Sheri, buriya nubwo wabyiyandikishaho, Sheri, n'ubundi rega iyo wakunze uba wakunze, sibyo? Nubwo wabyiyandikishaho, ariko kugira ngo ejo n'ejo bundi n'ubundi bitazaba ingaru mu gihe batwara umwana nyine, gutwara umwana ubundi kuri ubu bivuga ko imitungo yacu nyine barayijyanye, nicyo bivuga, sibyo? Sheri, ariko ntukamera nk'umuntu utagira icyo abivugaho. Mbona biba byakurenze. Hari igihe mvuga ijambo nyine ugahita upfobya cyangwa ukagarura nyine byahise. Kuri ubu nagaruye umutima, wicare dutuze, umwana ewana umufate neza, ahubwo umurinde kuba no kumutangatanga. Sheri, uko niko umva rwose, kuko nk'ubu urumva noneho uranshyigikiye rwose nk'umugabo. Nyine ibyo nakubwiraga n'ubundi rega Imana ihora ihabaye. Njye nkoresha amaboko yanjye n'umutwe wanjye, urumva? Rero Sheri, nuko bimeze. Diane namuguriye umwenda mwiza nawubonye. Njye kureba umwana wanjye Diane, ibintu byose ni byiza, ni byiza cyane. Ndifuza ko ugera mu rugo kuri ubu bakakubona. Nzajya mujyana nta kibazo. Niba ngombwa nimba ndi hano mu Rwanda. Ikintu nashakaga ko ugomba kwemera ko tugumana umwana, tukagumana Beni rwose, ubwigunge nkabuvamo, nkareka kuba jyenyine n'ibintu byose kandi bimuriho nyine, urumva nanjye ngiye kurerega nanjye nawe. Byibura nizeye ko basi Beni unamukunda. Aho uzi ukuntu buriya Beni ukimbwira ngo Sherisha, buriya Beni naramukundaga, ariko uretse ko n'ubundi ntacyo byahinduye. Sheri, ubundi se wakanga umwana ngo bigende gute? Umwana ni umugisha. Njyewe nyine ibi byose nubwo habayeho bino bintu nyine wenda hakazamo ibintu by'amakimbirane mu miryango. Diane nawe yashatse kuzana ubusambo, kuko iyo aza kuvuga ati wenda habaye amakosa ya n'aya, akaba yafata bya bintu yego narangikishije ku mwana nazi ko ari uwanjye nyirizina, akaba yamfasha izo process ibintu bikangarukaho. Rero ni wowe wabizanye byose kandi nibo bagize umutima mubi, nanjye nanga kwihangana. Chérie, rero ibintu nuko bimeze urumva chérie, imipango umurimo yose ntabwo izabahira. Akuze mw'abana banjye mwe ko mukomeje kumbabaza, nta jambo ryiza rijya riva mu kanwa. Gusa icyo nabasaba, musubize umwana w'abandi aho mwamuvanye. Uriya mwana ntabwo ari uwanyu, imigambi mumufitiye kandi nayo ntabwo ari myiza. Ikindi kandi nimuramuka mudakoze nk'uko mbibabwiye, muzabona ishyano. Yabibabwiye ntabwo mbanga abana banjye. Amajwi wayumvise? Chérie, ibi ngibi se kandi ni ibiki? Nanjye simbizi. Amahinda. Uzi ko jyewe nananiwe neza numvaga nari nabaye pararize. None se chérie, ibi bintu byari byakubaho kuva wabaho? Oya, ni ubwa mbere mbyumvise. Nagatora chérie, kuva nabaho ni ubwa mbere numvishe ibintu bimeze gutya. None se nuko byihanganira nyine, nese tubigenze gute? Ese chérie, ko mbona nta n'ikintu njyewe ndaku amahinda dada. Kora ku mutima wanjye wumva ukuntu hari kudiha. Ngo dusubize umwana, si byo numvaga nawe nibyo wumvaga? Numvaga ngo dusubize ngo umwana w'abandi, ngo imigambi tumufitiye ngo siye, ngo si myiza. Chérie, mva mubwire rero, dushake uburyo dutekereza ku kintu cy'uburyo. Mbese turamusubiza turakora iki? Chérie, umva mubwire. Diane! Ya! Diane! Diane ari he ngo muhe ikanzu umusaniye? Diane ari hera. Diane! Diane se umwana wanjye se ari hehera? Diane! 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 Nakuzaniye ikanzu Diane mwana wanjye. Diane! Diane! Nazanye ikanzu yawe dore n'imodoka nakuzaniye. Ariko si ibintu Diane! Wazanye imodoka. Diane kwakanyitaba ikanzu nziza nziza. Diane! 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 Eka dufate ikanzu ye. Gatubimufatisha. Rwanda bimuha byambara iyi n'imodoka yitware. Ngayicara. Ngareka bimuhe. Diane kwakanyitaba Diane. Akoze ibintu bikimwoka byo. Mureke dukomeze. Ndabona twasenga nagomba gukira. Diane! Diane! Diane kutanyitaba. Diane n'imyenda ya mumereze imodoka yanjye. Mumereze imodoka yanjye. Imyenda nzaniye Diane. Diane ko ntayambarara. Diane! Diane! Imodoka se ntabwo tuyijyanamo. Mwese turabatwara muri iyi modoka. Mwizina Yesu tuzagushima imodoka yanjye. Mwese ikanzu zaniye Diane. Mama we, gusa iyi modoka urabona nyishobora ndayiguze ngo tubyambaje kwizera. Amen. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Imana ikuru. Oh hallelujah. Imana imbaraga zayo. Diane! Imana ikuru. Mureke dusenge. Mureke mwegere mama Diane, mwegere mama Diane. Twegere mama Diane. Turamagana abadayimoni mu izina rya Yesu bagahunga bakagenda bakava muri uno mumva. Mu izina rya Yesu Kristo. Turamagana imbaraga z'umwuka mu izina rya Yesu. Aho byavuye Mana hambiriza ibisubizo mu izina rya Yesu. Tuzishima nitubona mama Diane yongeye kuba muzima, yongeye kurasa izina ryawe. Komeza Urakoze Uwiteka, urakoze Nyagasani, turagushimiye ko utumvise kandi uzabona. Amen. Reka twizere Imana ubwo mama Diana asinziriye. Dia hano mwabyagenze bite se uko muzi muri hano biki? Dia ushatse kumbwira? Dia ushatse kumbwira mama se ko yasinziriye? Urabona ko Imana ikoze ibitangaza Diana akize.